Bagize ngo zabashitsi. Ah, abashyitsi bakaduhuza. Wambwira ibintu baganiriye. Ariko mwana kuba yaje ngo nseke nyine. Mbega umukobwa w'ibirori mawe. Bye guys. Ariko mana we, yanditse. Ariko mana, baba barahemutse kuba warabyaye bakadungura. Umuntu ntabwo azi gushaka ibyana nawe. Dore umukobwa we. Kasamutwe. Kasamutwe. Shareya, wari umeze ute se? Wari wagiye abonye umwana cyangwa uba uhagaze aho utagenda bwa musore wagira ngo ni umukenye. Ubwo ndi kubona uri guseka cyane, umaze kuyigukozamo na. Kadungu, uvuze ngo iki? Igute? Cyangwa irambeshe ya mwakoze uburaya. Oya, bwiki? Ariko ari kumva ari ibyo uri kuza urata imbere. Urata imbere ukabona none rwose wowe kwisekesha wagira ngo uri indaya. Kavuga ngo useke, uri guseka. Uri guseka uriya mukobwa we. Mbega ibirori. We nge nayakura amenyo mwana, ukomeza kunshigikira mwana. Ndabizi, nta mikino ndagirana nawe. Nta n'umunsi duhuze urugwiro. Wajya uca make. Ukanga ukamenya. Wowe wajya ucisha make, ujya uba wireze wagira ngo na. Reka nkubwire. Yanga. Uzi Mani. ko kiriya kirori cyawe cyitwa na Bayisenge. Kirori? Cyitwa na Bayisenge. Nk'ibintu ubuzana mwana. Mani uzajya umbwira. Bayisenge ni umukobwa wavuga mu bandi bakobwa? Ubona nka Bayisenge ako kuntu kaba gatwi. Cyangwa tuve mu ibyo ngibyo, ahubwo se turarya? Bayisenge ubwawe bimbaza nabi. None erega wowe ni wowe ukorera amafaranga. Ajya inde ayinde nawe mukuru ni. Ayinde nawe mukuru. Oya, nubwo umukora ari njyewe, ako wowe ufite akazi ukora kakaguha amafaranga bidatinze. Reka ndavuga ko mbaza ukuntu urarya. Shobora mutayemi. Mutayemi. Naragiye none amazi none. Ariko se umuntu w'umusore nkawe buri kintu atamusore ubu wasanga hamwe. Ubundi wowe narakubwiye ugirira ishyari, nzi impamvu ibintu byanjye nawe byose nta muntu n'umwe ubyishimiye. Nimba ari ukubera iki, nanjye ntegereje kuzareba uwawe. Nicara nkareba chéri wawe. Urutoba rwabo rubangaritse nka bisi, nawe uba wibara mu bakobwa. Ubu se ugiye Wowe kubona muri uri amata ntabwo ari umukobwa. Muriye na chéri wawe. Rwose muhuriye. Sunasa nawe. Gusa umurusha iki? Wumva uri Irababaye. Wagutuma umukobwa ukazana uriya Kababara ku kiriyo cya Soani. Erega uba wavuze amagambo yakubanye menshi, ariko umva nkubwire, ngiye nze kugaruka nkasanga nta kintu wari wateguye, nawe turaba babiri. Akoze kadungura ari umukobwa nari. Ah. Aransekeje. Ngo chéri yamuhaye amazi, yamuhaye bya bigega.